Uragarutse mwiriwe neza, amahoro y'Imana nabane namwe. N'uwimana Christine ugarutse. Abakunzi rero ba Ngenzi TV turabashuhuje, Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe. Tugeze muri ka kanya keza rero twongera kungurana ibitekerezo ku ijambo ryadufashije ryo muri Bibiliya. Mbere y'uko turireba reka tubanze dusenge Imana. Turagushimye uhoraho Mana nziza, turagushimye, tugushimiye ineza yawe uhora utugirira ku manywa na nijoro, tugushimiye urukundo rwawe rutarondoreka rwatumye utanga umwana wawe w'ikinege. Ni ukuri kugira ngo uzamwizera wese atazarimbuka. Niyo mpamvu aka kanya nongere kuza imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo nongere kukwinginga gusaba imbabazi z'ibyaha byanjye. Niyo mpamvu rero nje imbere y'ubwiza bwawe ndi umunyaminwa yanduye, ndi umunyabyaha, ndakwinginze rero kugira ngo umbabarire. Aka kanya keza rero tugezemo ko kongera kuganira n'abana bawe, turakwinginze uri mu ijuru kugira ngo ukomeze kubana natwe, kandi mwami ibyo tuvuga tuvugishwe nawe, kandi ababyumva bizagira ikintu bibamarira, bizagira icyo bibakorera ku bugingo bwabo, maze mwami Imana ubwo ugiye kuzagaruka tuzishimire kubana nawe, tuzishimire kujyana nawe mu bwami bwawe. Ku babyizera ni ukuri mwami Yesu tuzishimira kubana nawe. Uwiteka, twaganiriye ku bigendanye n'ubuzima bwo muri iyi si. Muri iyi si tubaho tubabaye, ariko tuzi neza ko duteganyiriza aho tuzaba hatazongera kuba umubabaro ukundi, hatazongera kuba urupfu ukundi. Niyo mpamvu rero turi imbere yawe, turi batoya mu by'umwuka, ntabwo tuzi byinshi, ariko ibyo tuzi turavuga ibyo ngibyo. Ni ukuri mwami Imana yacu ikiruta byose, ni ukuri uzakira ntabwo agombera byinshi, uzakira akizwa n'akantu gatoya. Kandi mwami turizera neza yuko ushoboye byose. Ni ukuri rero komeza kubana na buri muntu wese uzadutega amatwi, komeza guha umugisha abantu bose bazumva ibyawe bagafashwa. Ni ukuri tuzagushima. Byiringiro bizima rero ngwino ubane natwe muri byose. Dusengeye abarwayi, abababaye b'uburyo bwose, ari abababaye, ari abari mu mazu y'imbohe, ari abarwayi, ari abafite inzara, abo bose mwami buri umwe wese waze kwifuza kwe. Byiringiro bizima rero ngwino ubane natwe muri byose, tubisabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Tugiye kwiga ku ijambo riboneka mu Migani, igice ni icya 23, umurongo ni uwa 29. Aya magambo nyasoma numvishije harimo ibintu byinshi umwana w'umuntu akwiriye guhindura. Hari amagambo amwe nigeze gusoma avuga ngo imibiri yacu ngo ni insengero zituramo umwuka wera. Niyo mpamvu rero imibiri yacu tudakwiriye kuyikoresha uko twishakiye, dukwiriye kuyikoresha mu buryo Imana y'ubwayo yateganyije ko ari bwo buryo imibiri yacu ikwiriye gukora. Ni ukuri Imana ntabwo yaremye ibintu ngo tubikuremo ibitwangiza, ahubwo yashatse yuko imibiri yacu iba iyo guhimbaza Imana. Niyo mpamvu buri muntu wese iri somo riboneka mu Migani 23, umurongo wa 29 akwiriye kugira ikintu yakuramo. Byanze bikunze ntabwo turi abacu ngo twigenge. Ni nayo mpamvu tudakwiriye gukora ibyo twishakiye. Imana iri hejuru ya byose, ndayinginze kugira ngo ibashe gufasha buri muntu wese
uzumva iri somo azagira ikintu akuramo, nubwo we nta mbaraga afite zo kuba yagira ate, yahindura iyo mibereho, yahindura ubwo buzima bw'uwo muntu tugiye kureba. Mu by'ukuri mu ijuru hari Imana. Reka turebe iri somo. Haranditswe ngo, ninde ubonye ishyano? Ninde utaka? Ninde ufite intonganya? Ninde wiganyira? Ninde ufite inguma zitagira impamvu? Ninde utukuza amaso? Ni abarara inkera, ni abagenda bavumba inturire. Ntukarebe vino uko itukura igihe ibirira mu gikombe, ikamanuka neza, amaherezo iryana nk'inzoka, igatema nk'impiri. Amaso yawe ukayahanga ku by'inzaduka. Urumva icyo ya vino ikoresha. Amaso yawe ukayahanga ku by'inzaduka, kandi umutima wawe ukavuga ibigoramye. Ni ukuri ukazengerezwa, ni ukuri ukazengerezwa nk'uryamye mu nyanja hagati, cyangwa nk'uryamye mu nyanja hagati, cyangwa nk'umuntu uryamye hejuru y'umuringoti wo mu nkuge. Ukavuga uti, bankubise nyamara ntacyo mbaye. Murabizi ko rwose iyo umuntu ameze gutyo, usanga nyine iyo umuntu yanyweye biriya bisindisha, n'ubundi koko akenshi usanga ariko uwo muntu yabaye. Arakubitwa ariko ntabyumve. Urumva? Mbese ni ibintu ubona ko buri muntu wese yabitekerezaho akibaza impamvu Imana yabyanditse. Iki gitabo murabizi, ni igitabo gikuru, ni igitabo cya Bibiliya kera gikuriye ibindi bitabo byose, kandi mu by'ukuri harimo amagambo menshi yo kuzatunga abantu Imana yaremye muri ubu buzima tubayeho muri iyi si. Mu by'ukuri aya magambo buri muntu wese akuremo iki. Kandi noneho hari ukuntu tujya tubihakana, tukavuga nk'umuntu, cyane iyo ukunda ikintu ukora igishoboka cyose ku buryo wirengera, ukirengera kandi utayobewe yuko icyo kintu nubwo uri kwirengera atari cyiza. Ariko mu by'ukuri mureke twirengere mu buryo bw'iteka ryose. Twe kwirengera mu buryo bw'akanya gatoya, ahubwo twirengere mu buryo bw'iteka ryose. Kuko iyo tumeze gutyo, tumeze nk'abantu bataye ubwenge, turyamye muri iyo miringoti, turyamye mu mazi, kandi twebwe ubwacu nta bushake twagizemo kugira ngo tujyemo, twabitewe n'uko twanyweye ibisindisha. Mu by'ukuri tuba turi kugayisha Imana, kandi natwe tuba twigayisha. Kuko sinzi ko uzanyuraho naraye mu ntuze mu mazi, ntawanjugunyemo, ari njye wijugunyemo ku bw'izo mpamvu, cyangwa naraye muri iyo miringoti bugacya mu gitondo mukabona niho mbyutse. Noneho urumva aho ngaho nta kwiyubaha nyine kurimo. Ariko ntago duciriye iteka abantu byabayeho. Hari abantu benshi bagiye babijyamo bagendeye mu kigare, bafite inshuti nyinshi z'abantu bameze gutyo, bikundira kwinywera ibisindisha, akavuga ati rwose nanjye ntabwo nzashobora kubana n'abantu kandi ntakora ibyo bakora. Ugasanga umuntu gutyo agendeye mu kigare cyo kubera ngo abone inshuti, izo nshuti. Ariko nagira ngo mbabwize ukuri,
mu Mana hari inshuti, buriya Imana irakubahisha pe, iyo wayubashye irakubahisha, iyo wagiye mu byayo nayo ijya mu byawe. Turabizi, dufite ubuhamya, tuzabaha ku buhamya yuko iyo wagiye mu by'Imana nayo ijya mu byawe. Tuzabaha ku buhamya bw'ibyo yagiye idukiza, tuzabaha ku buhamya bw'ibyo Imana yadukoreye tutabikwiriye, twebwe ubwacu twibona tukabona ntitubikwiriye. Niyo mpamvu rero buriya Imana nta na kimwe kijya kiyinanira. Umva tugende twigire gute, ariko Imana nta na kimwe kiyinanira. Ushobora kubona bikomeye uyu munsi, ariko mu by'ukuri iyo wiragije Imana irabishobora. Niyo mpamvu rero buri muntu wese ufite ikintu cyamunaniye, icyo mwifuriza ni ukwiragiza Imana, kandi nawe akagira umuhate wo kugira ngo yumve ababajwe n'icyo kintu, abona ko kidahesha Imana icyubahiro. Buriya ibisindisha ntibihesha Imana icyubahiro, ariko natwe mu miryango yacu nta nubwo biduhesha icyubahiro. Niyo mpamvu rero tuba dukwiriye kwisuzuma tukareba mu by'Imana yaremye. Ni byinshi byiza Imana yaremye, tugakuramo ibitugirira umumaro, ibitabudufitiye tukabireka. Ntabwo tuzabyishoboza tutari kumwe n'Imana. Ndifuriza buri muntu wese wumvishije iri jambo kugira ngo pe yisunge Imana, kuko yo yonyine izabimufashamo. Ntabwo tuzi byinshi kubw'iri jambo, tuzi bike cyane, ariko twifuje ko imirongo imwe n'imwe, kuko buriya guterura Bibiliya mwa bantu mwe, Bibiliya isigaye yarasimbuwe na telefone. Kera umuntu yajyaga yifatira Bibiliya akisomera imirongo akumva iranamufashije, ariko ubu ngubu nyine aho telefone yaziye, aho kugira ngo uterure Bibiliya uraterura telefone. Ni ukuri ndagira ngo mubwire ngo telefone noneho yatubereye ikiyobyabwenge, noneho gikabije kurenza aho harimo inzoga. Neza neza umuntu asigaye afata Bibiliya agasinzira, ariko afata telefone ukareba hirya no hino. Ariko ni ukuri Imana izaduhitiremo ibyiza, aba ari byo idushyiraho rwose, idufashe, aba ari byo dufata, tureke gufata ibibi. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Turabakunda kandi namwe mudukunde, muzabane natwe. Icyo twifuza ni uko, ntabwo turi abakiranutsi, ntimutubone gutya, turi abantu b'abanyabyaha, ariko Imana yavuze ko yanga icyaha itanga umunyabyaha. Rero iyo wifuza kuva mu byaha ukifuza kubivamo, Imana iragufasha, ikwereka inzira yo kubivamo. Buri muntu wese wumva hafite ibintu bimubuza kwibanira n'Imana, rwose asaba Imana kugira ngo imufashe, kandi nta kindi kizamufasha ni uko azarambura Bibiliya gutya. Ufata Bibiliya hanyuma ukarambura. Ngewe rwose hari igihe ndambura gutya, ntabwo ku murongo, nkabanza aho mfunguye akaba ariho nisomera, kuko iyo ubonye ukuntu igitabo kiba kingana ukavuga ngo ngiye kuzahera mu itangiriro, ni byiza guhera mu itangiriro, kuko udahereye mu itangiriro ntiwamenya n'iherezo. Mu itangiriro ho byo ni ngombwa, mu gihe ukibumbuye ari ubwa mbere, uba ugomba kureba mu itangiriro kugira ngo uzamenye n'iherezo ry'ibyo byose. Ndabifuriza rero kugira ngo mujye murambura umurongo umwe wonyine waba usobanukiwe ntacyo bigutwaye. Ntekereza ko ntabwo byakubera umutwaro, wihanganye umurongo umwe ukarambura, nta kibazo. Imana ibidushoboza, kandi ndasuhuza abantu bose n'inshuti zanjye mwese, ndabasuhuje kandi ndabifuriza amahoro, ndabifuriza ibyiza byose Imana yabateguriye ngo bibagereho, kandi nibyo izabibagezaho. Imana rero ikomeze kuduhana umugisha, kugira ngo mujye mukurikira ibiganiro byanjye, mujye mukanda subscribe na share, rwose pe
muzaba mukoze igikorwa cy'urukundo kandi bitabagoye. Muzaba mudufashije kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bihora bitambukaho. Muzaba mukoze, Imana ibahe umugisha.